Patches TV turi mu kiganiro inyigisho za kiliziya ariko turi mu biganiro twatangiye tureba impamvu bamwe mu bakristo gatolika bava muri kiliziya bakajya mu yandi matorero y'amadini. Hari bamwe bavuga impamvu zitumye bava muri kiliziya gatolika, hari impamvu zituruka kuri bo ubwabo, hari impamvu zituruka ku myigishirize, hari impamvu bavuga ko zituruka ku myemerere, ibibazo byibaza batabonera ibisubizo kandi wenda ibisubizo bihari. Uyu munsi turareba turi mu kiganiro kiza kureba ku nyigisho zimwe na zimwe zikurura abantu, ariko rimwe na rimwe umuntu akibaza ireme ry'izo nyigisho. Hari inyigisho tumenyere muri kiliziya gatolika aho umupadiri yigisha ivanjiri akayisobanura, agasobanura amabaruwa muri Bibiliya, ariko noneho hari izindi nyigisho zagiye ziza noneho zivuga ibitangaza, zizeza abantu umukiro, bamwe babyita doctrine de la prospérité. Ubu nizo nyigisho noneho zigezweho, aho bamwe bishimira kumva Imana ivuga, ni nako bavuga bati turashaka Imana ivuga, turashaka ubuhanuzi, turashaka kumva ko Imana idukoreye ibitangaza, turashaka ko Imana itubwiye ko tuzabona ubukire. Izo ni inyigisho rero ziriho, ziri kuri YouTube, ziri ku mateleviziyo, ziri mu itorero nyanyuranye. Uyu munsi rero ndi kumwe n'abatumirwa, tugiye gusesengura izo nyigisho turebe ireme ry'izo nyigisho. Ku ruhande rwanjye ndi kumwe na Leo Nkundiye. Leo Nkundiye ni vice president mu gihugu muri komisiyo y'abarayiki, niwe rero uhagarariye, ni vice president w'abarayiki mu Rwanda hose, ariko akaba na perezida w'abarayiki muri archdiocese ya Kigali, akaba bifite mu burambe imyaka irenga 15 atuyobora muri archdiocese ya Kigali. Ni umuntu w'inararibonye wabanye n'abantu benshi muri uyu mujyi, ari abavandimwe bari abandi bose. Hari ibyo Leo abona bituma abantu bava muri kiliziya gatolika kubera izo nyigisho, turagira ngo aze kudusobanurira ubuhamya bwe n'uko abona izo nyigisho. Iruhande rwa Leo turi kumwe na Bwana Joseph Habamahirwe. Habamahirwe ni umuhanga muri theologie, yarayize, afite masters muri theologie, yize theologie dogmatique. Ubu ari muri kaminuza gatolika y'u Rwanda iri Butare, aho yigisha histoire de l'église, akanigisha histoire des religions, uvuga amateka ya kiliziya ndetse n'amateka y'amadini. Nubwo ari muri kaminuza yanditse ibitabo byinshi, ariko akaba umurayiki, akaba umukristo usengera cyangwa se usengana na Jean Baptiste nza kubabwira mu muryango witwa Umusaraba w'Ikuzo. Nawe rero turamubaza nk'umukristo uko abibona, nk'umujene, nk'uko agenda abona icyo kibazo cy'izo nyigisho. Hirya rero turi kumwe na Nsengayire Mumenyereye Jean Baptiste, akaba ari fondateur, ari umuntu washinze umuryango w'abihaye Imana kandi ari umurayiki, umuryango witwa Umusaraba w'Ikuzo, umuryango ufite icyicaro i Gikondo, ukaba ufite ababikira, abafureri, ukaba ufite n'ibindi bikorwa mu by'ubuvuzi, mu by'uburezi n'ibindi bikorwa byinshi bitandukanye. Kandi Umusaraba w'Ikuzo umaze gukwira hose muri aka karere ndetse no ku isi yose, araza kubitubwira ayo magambo makeya. Muri iyi minsi rero, hari inyigisho nyinshi zicaracara ku mateleviziyo, za YouTube, zivugwa mu madini n'amatorero anyuranye. Abakristo ba kiliziya gatolika baza mu misa bakumva inyigisho ya padiri, icyo bita homeri, iminota 10-15, aho padiri abigisha nyine ivanjiri ya Yezu Kristo. Ariko noneho hari ikibazo gitangiye kugaragara kisa n'igikwira mu bakristo, aho abakristo bifuza inyigisho z'ubuhanuzi, inyigisho zibaha ubukungu. Bwana Leo nk'umuntu ubimenyereye, watubwira ko ubona icyo kibazo gute? Arakoze Jean Pierre. Iki nk'uko umaze kubivuga rwose ni ikibazo gikomeye cyane cyane ku bakristo gatolika
kubera ibibazo barimo usanga imyizerere igenda isa n'ihinduka kubera inyigisho babona noneho zikabayobya mu by'ukuri. Ubu hari ikibazo gikomeye cyane cyane hano iwacu mu Rwanda cyerekeranye no kwifuza gukira nk'uko wari ubivuze. Urasanga baramwigishije bamushyizemo inyigisho aratwawe bakaza bakavuga bati kugira ngo ukurikire neza uze mu itorero ryacu, ndetse turabona mu minsi mikeya urugo rwawe rwose rugiye kubona visa yo kujya muri Amerika. Muzi yuko icyo ari ikibazo gikomeye cyane, usanga abantu bahangayikishijwe n'ubuzima no kwifuza. Urabona se cyangwa muri iyi minsi ugiye gukira, muri iyi minsi ugiye gukira, urabura imodoka, ndetse ugiye kubona inzu nziza, abana bawe amashuri rwose ngubu azajya bayariha. Ugasanga icyo cyizere cyonyine kirimo gutwara abantu benshi, kubera nk'uko wari umaze kubivuga ibintu byo kwigisha ibintu by'ubuhanuzi. Urahura n'umuntu mu nzira akaguhagarika, uzaze gusengera ahangaha, ndetse mu minsi mikeya uzaba umerewe neza, uzaba unywesha amata mayombi, mbega ubukungu buhambaye. Ugasanga rero kwa kwifuza kwacu kiremwa muntu, ugasanga umuntu yatwawe yagiye mu idini iri niri, kuko barimo kumubwira niba ari ubukene yarafite, hari ikibazo tuvuga cy'inzara, ubushonje. Ubu ngubu ugiye kujya ubona ibiryo byinshi, hari abantu bagiye kuguha inka, ugiye kweza, ndetse ugiye kujya ugira abagaragu baguhingira, ugasanga umuntu aratwawe kubera ibyo ngibyo. Ibyo rero birayobya abakristo cyane muri Kiliziya Gatolika, kubera ko bamufatirana cyane ahamurya, aho afite ikibazo. Ibyo ngibyo byonyine bigatuma umuntu yarara agenda. Urabona hari ikintu kirimo gitera mu madini, mu matorero arimo kuza, arimo kuvuka, ugasanga ikintu cyo kunywa inzoga. Umuntu unywa inzoga ni umunyabyaha, ni mu nzoga ni umukobanyi. Ugasanga umuntu uzareka inzoga rwose ugiye kuzamererwa neza. Ugasanga icyo kintu cyo kunywa inzoga, kuko abantu bo muri Kiliziya Gatolika kubera ko banywa inzoga ni abanyabyaha, ndetse nta nubwo bazajya mu ijuru. Ugasanga icyo kintu cyonyine kiramutwaye. Ni ibintu byinshi birimo gutwara abakristo Gatolika, babeshwa ubuhanuzi, babeshwa, ugasanga ati hariya koko nibyo. Ugasanga rero ni n'ikibazo kirekire cyane, ayo matorero akenshi bafite abayoboke bakeya. Wa muntu winjiye muri iryo dini, uvuye muri Kiliziya Gatolika, akabona ahavugira cyane, ndetse bakamwumva, kubera yuko barimo gusenga, yenda bagiye gusenga ari abantu 10-15, noneho akaza kubona urubuga, akabona umwanya wo kugira aho avugira akigaragaza. Urakoze Bwana Leon, birumvikana ko ufite experience, ubona byinshi byo tuzanabigarukaho, tugaruka ku ijambo benshi bakunda gukoresha iyo babaza umukristo Gatolika, bamubaza ati se warakijijwe? Ijambo ryihariye tuzagarukaho. Gukizwa no kuvuga ko warakijwe no kuba ko utanywa inzoga, wenda utanywa itabi, ariko se tuzibaza umunsi umwe se Bibiliya ivuga iki ku ijambo agakiza cyangwa se gukizwa. Nagira ngo mbaze Bwana Joseph, uri ubwarimu muri kaminuza, wigisha imbere yawe haba hari urubyiruko, bigisha amateka y'amadini, wigisha amateka ya Kiliziya, ariko ndakubaza nk'umurayiki, nk'umukristo uri ku giti cyawe, ese wigeze uhura n'izo nyigisho bwawe, wigeze uhura nabo bigisha nk'umuntu wize teoloji cyangwa se nk'umukristo wazumvise ute, wazakira ute? Murakoze. Ngiye kuvuga nyine nk'umuntu w'umukristo, ntabwo mvuga nk'umuntu wo mu ishuri. Ngiye nigeze kujya gusengera ahantu, ntabwo mvuga aho ariho, ni muri indi dini, ariko hari ku cyumweru. Ukuntu byari bimeze nabonye bitandukanye cyane no muri Kiliziya Gatolika. Usanga nk'iyo pasiteri ari kwigisha, ujya kubona ukabona umuntu arahagurutse aho yarari, agiye anasakuza,
akaba yakwicara n'imbere y'aho pasiteri ari kwigishiriza cyangwa se akaba yaharyama cyangwa agatera induru, ukabona icyo kintu hari abagikunda bakumva ni cyiza cyane. Ariko nanone hari ikindi kintu nagira ngo mvugeho ku bajene cyane cyane ku rubyiruko. Urubyiruko hari benshi bakeneye akazi, ni ukuvuga iyo abonye n'abo muri Kiliziya Gatolika ari bubone akazi mu muryango utegamiye kuri leta cyangwa se mu kindi kigo kitari icya Kiliziya Gatolika kandi babimwijeje, ahita agenda. Hari ikindi kintu rero abajene bakunda gukora, ni ukuvuga bikundira udushya. Ntabwo ari bose ariko hari benshi bikundira udushya, akajya kureba uko n'ahandi ibintu bimeze, yagerayo agahita agumayo. Murakoze Bwana Sengayire, nk'uko abandi babivuze, izo nyigisho iyo doctrine de la prosperité ni ukuvuga ngo wigisha gutya, ni witwara gutya, uraba umukire, uzabona amafaranga, uzajya muri Amerika. Wowe wagiye muri Amerika, byasabye ubuhanuzi ko ujya muri Amerika, cyangwa nagira ngo kandi nkubaze ngo ugeze muri Amerika utahisemo kujya muri ayo madini ngo ukomere, ugire amafaranga, ucyamamare, umupasiteri ukomeye nk'uko abandi bapasiteri tubona? Murakoze cyane. Ziriya nyigisho zireshya rimwe na rimwe zitera urujijo, ndetse rimwe na rimwe hakazamo na panike, ikintu rwose umuntu yumva udakoze iki ahari Imana izagufatira ingamba zikakaye, ugasanga rero abantu barahungabanye, rimwe na rimwe bakanagenda kuko bashaka ibyo bisubizo. Icyo kintu rero mbwiye cyo muri Amerika, yenda nanjye natanga ubuhamya, kuko bitabaye ko ukomera ku nyigisho za Kiliziya, ukomere ku mahame ya Kiliziya, ntumenye uko ugiye, ntabwo umenye ukuntu ugiye. Hari umwaka nigeze kujya muri Amerika, ahantu bita Ohio, ni muri Universite ya Dayton. Ni nyuma y'uko twari twamaze gukora urugendo rwa pelerinage hamwe n'abanyamerika bari baraje hano mu Rwanda, tubikorera i Kabgayi tujya i Kibeho, tuva i Kibeho dusoreza i Kabgayi, nabo baradutumira tujya aho ngaho nyine muri icyo gihugu. Mu gihe rero kuko nari ndi kumwe na musenyeri wa Kabgayi, Musenyeri Simaragide Mbonyintege, hano ndi kumwe n'umupadiri w'umufransisikani witwa Rugigana Flora, ndetse n'umubikira witwa Patricia, nawe washinze umuryango. Ubwo rero tukaba twari twagiye aho ngaho mu gihe turi gutanga, twagiye gusangira ubuzima n'abaho muri iyo universite iyobowe ndetse n'abapadiri b'abamariya, cyangwa se abamariyaniste sinibuka neza. Aho niho umuntu yaje arambwira ati ariko numvise ibyawe, numvise ufite n'abantu bagukurikiye, ariko sinzi ikintu ukora mu Kiliziya Gatolika, ntabwo nkibona. Nta na rimwe Kiliziya Gatolika izatuma ugaragara, nta na rimwe izatuma ugira icyo uvuga. Ahubwo ngenda umva naguha inama, kuko uri kumwe na musenyeri, uri kumwe na padiri, uri kumwe n'umubikira, ariko wowe nk'umurayiki, ndabona rwose inama ntabwo ari uko wasubira i Rwanda iwanyu ugashinga itorero, kuko hano hari amafaranga, kugira ngo umuntu atangire itorero kimwe n'abandi bari aho iwanyu cyangwa muri Afurika, abona 250,000 by'amadolari. Urumva rero 250,000 by'amadolari gushinga Kiliziya, kandi yarangije kunyumvisha nyine impamvu ntagomba kuguma mu Kiliziya Gatolika, urumva ko nari kugaruka mita nshinga church. Hari n'abandi rero bagenda kuri urwo rwego, bakagenda bababwiye bati uzabona visa, uzabona imodoka ya VWT, uzabona. Ibyo byose n'inyigisho zisa naho zikururira abantu kubona ibisubizo byihuse, ariko mu by'ukuri ngiyewe nka Jean Baptiste numva umutima ngiro wa Yezu Kristo
aho Pawulo mutagatifu mu Banyafilipi 2 batubwira ko ntabwo Kristo nubwo yari Imana ntabwo yagundiriye kureshyana, yihinduye ubusa aca bugufi arumvira ageza aho apfa apfiriye ku musaraba. Ubwo buryo rero bwo kumanuka, ubwo buryo bwo guca bugufi, ubwo buryo bwo kugira ngo umuntu atange yumvire Imana Data ibyo avuga n'ibyo akora, usange afite uwo afitiye icyizere adashaka guhemukira. Ntekereza ko nanjye byaramfashije cyane nk'umuntu wo mu musaraba, byaramfashije cyane kugira ngo icyo gishuko kitamfata, ariko hari abandi gifata, inyigisho zikabafata, dore ko ari nyinshi muri iki gihe cya none. Murakoze. Murakoze. Nagira ngo mubaze, ubundi ukira ucuruza ukunguka guhema ukweza bisaba ko wabibwiwe n'abahanuzi cyangwa se umugore? Murakoze. Nk'uko mumaze kubivuga, kugira ibintu ni ugukora, ariko nanone ntibirengagiza yuko no gusaba ugasenga, ibyo byose birajyana. Ariko ntabwo Imana yari izahaguruka ngo izikubwire ngo kora gutya muzagira, ngo kora gutya muzagira. Ibyo nyine abantu bakiri ku rwego rwo hasi rw'imyumvire usanga ari bo batwarwa gutyo, bavuga ngo Imana yambwiye ngo sinzashaka akazi, Imana yambwiye ngo umwana wanjye niyo kwirirwa muri minerivare, ngo hari umuntu ugiye kuzamwoherereza amafaranga yo kugira ngo uwo mwana yige. Ibyo ngibyo rero ni ubuyobe bukabije cyane, ndetse bikaba ari no mu rwego rwazo. Twese tuzi yuko umuntu agomba gushyiraho ake, umuntu agomba gukora, ntabwo umurimo uzihinga, ntabwo imodoka izaza ngo ikugwe mu maboko, nuko uzaba wakoze ukagira icyo ugeraho. Ariko Imana yambwiye, icyo ni ikintu cyeze mu madini y'ibyaduka. Ugasanga umuntu yaretse akazi ngo hari ahantu basengera, Gahanga, ibyumba, ugasanga amaze icyumweru ntazi uko mu rugo hameze, ntazi uko abana bameze, ngo yagiye gusenga, akagaruka avuga ngo Imana yambwiye. Nge hari umuvandimwe mvuga, ndimo kuvuga ni mpora nti se Imana yakubwiye ubu noneho wageze kuki? Hashize imyaka 5 uvuga ngo Imana yakubwiye, naho uvuga ko umuryango wose ushobora kuzahinduka ukaza muri iyo cyaki yawe. Kugeza ubu hajemo bangaye, kugeza ubu ngubu Imana yaguhaye amafaranga angahe, kugeza ubu ngubu abana bawe ninde ubarihira. Ugasanga rero ubwo ngubwo ni imyumvire, ariko nanone akaba ari ahantu umuntu atekereza kugera ku kintu agashaka uburyo yakigeraho, noneho byamunanira agasa n'ubwonko nk'aho hari icyo buhungabanyeho. Tuzi yuko urakora, ugakoresha amaboko yawe, ugakoresha ubwenge bwawe, hanyuma Imana ikagufasha, utibagiwe gusaba kandi usenga. Nguko uko byagombye kugenda mu by'ukuri, uretse kwirukira mu madini y'ibyaduka arimo abantu bashobora kuba bagushuka wowe ukizeza n'ibyaba nitwahoze tuvuga by'ubuhanuzi butagira aho bugera. Urakoze cyane Bwana Leon. Nagira ngo tuganire na Joseph Habamahirwe, yigisha histoire des religions, no kuvuga amateka y'amadini. Uri umujene, uri n'umwarimu. Nagira ngo nkubaze, ubundi Imana ivuga aho kugeza aho buri muntu yashinga itorero rye. Mbere hari Kiliziya Gatolika, nyuma haza gutandukana, haza abaporoso. Uyu munsi bigeze aho buri wese ashinga itorero rye, akanaryitirira ni mu izina rye cyangwa mu izina ahisemo. Birashaka kuvuga ko ibyo Imana yavuze mbere ubu bigenda bihinduka, cyangwa se ni abantu bihimbira ibyabo? Murakoze. Icyo nabivugaho ni uko Imana ntihinduka, ubutumwa bwayo bukomeza ari ubutumwa bwayo. Imana iratubwira, ifite ibyo bitubwiye, ariko noneho twebwe nk'abantu dufite uko tubyumva ku buryo butandukanye.
niyo mpamvu umuntu ashobora kubyumva, ni ukuvuga kumva ubwo butumwa bw'Imana akajya gushinga idini, cyangwa se undi akanarivamo ntazongere no gusenga, undi agakomeza mu idini asanzwe arimo. Imana rero ubutumwa ibuduha nk'Imana kandi bikomeje, ariko twebwe nk'abantu yaturemye turatandukanye mu by'ukuri. Twebwe nk'abantu umuntu ashobora kumva ubutumwa akumva ikindi. Hari n'uburyo bwo kudatega amatwi neza ngo twumve mu by'ukuri icyo Imana ishaka kutubwira, tukiyumvira ibyo dushaka kwiyumvira, bigatuma rero twitwara nyine mu buzima busanzwe. Ariko hari n'igihe mu by'ukuri umuntu aba yumvise ibyo Imana yamubwiye, ariko kubera inyungu ze bwite akaba azi ibyo Imana yamubwiye ariko akikorera ibindi. Jean Baptiste washinze umuryango w'abihaye Imana, ababikira n'abafureri, kandi batubwiye ko uburyo wanze kuva muri Kiliziya Gatolika kandi wari ubonye amahirwe yo gukomera ushinze irindi torero. Ariko nagira ngo tugaruke ku nyigisho, izo nyigisho nyine z'ibitangaza. Ubundi ivanjiri ya Yezu Kristo ntabwo yari ihagije ubwayo, ntabwo yifitemo ubukungu buhagije. Ese ko Yezu Kristo henshi atubwira kumukurikira ndetse no kwikorera umusaraba tukamukurikira, akatubwira guhinduka, tubwira urukundo, iyo message abantu basanga itagihagije ku buryo bakwifuza kumva andi magambo Yezu avuga noneho? Akoze mu by'ukuri navuga ko ivanjiri ya Yezu Kristo igihe gishize n'ubu n'ikizaza izakomeza kuba ivanjiri, ariko icyo nshaka kuvuga kuri izo nyigisho, hari inyigisho za Yezu Kristo ubwe ziri muri iyo vanjiri, kandi abanditse amavanjiri babigarutseho berekana n'inyigisho za Yezu Kristo, ireme ryazo. Navuga rero ko nkanjye kuba ntaravuye mu Kiliziya Gatolika cyangwa ngo nitabire izo nyigisho, ni uko hari inyigisho Yezu Kristo aduha zijyanye n'icyo nakwita ubwangamugayo, fidelite. Sinzi niba ariko babivuga, ariko icyo kintu cya fidelite uriya tugiye no mu mateka, bene abo bantu tuvuga muri iki gihe cya none no mu gihe cyashize bari bariho, kuko Yezu Kristo abantu batabanje kumwumva nabo bari bazi Imana, kandi bavugaga ngo yatutse Imana. Hari n'aho bashatse kumuha icyerekezo. Nk'ivanjiri y'uyu munsi ifite uko ibitwereka, kuko agiye kuva ku isi yagaragaje ko avuga ati dawe abo wampaye nabitayeho, ndetse ibyo nigishije barabyakiriye bityo baba bawe. Aho ngaho ubona ko Yezu Kristo izo nyigisho zose ziguruka abantu bagenda bumva hirya no hino, ntabwo babinjiye mu mutima ngiro wa Yezu Kristo, ntabwo babinjiye mu mutima ngiro wa Yezu Kristo. Ubwo Yezu Kristo ari abantu bashatse kumuha icyerekezo, bavuga ati dore turabona kuko utubura imigati, turabona uri umuntu rwose, bagashaka kuvuga bati reka tumushyire ku ntebe atuyobore, noneho tujye turya tutavunitse. Hari n'abandi nanone babonye ko hari abantu benshi bamukurikiye bagiye gutakaza ububasha bitewe n'uko Yezu Kristo bari kumwibonamo. Noneho baravuga bati dore icyerekezo ugomba gukora ibi ngibi kugira ngo natwe abo bantu twari dusanzwe dufite bataza kutuvaho, ahubwo bagukurikire muri gahunda yacu. Ibyo rero nibyo byaje gutuma Yezu Kristo, kubera ko yumviye se akamukomeraho agakora ibyo amusaba, byaje gutuma ajya ku musaraba. Nicyo cyatumye ajya ku musaraba. Ikirego bamuregaga ni ikihe? Watutse Imana, wowe wiyise umwana w'Imana. Urumva ibyo ngibyo. Icyo nabivugaho ni uko uyu munsi umusaraba Yezu Kristo atwereka
ni nko kuvuga ngo ubundi ubusanzwe muri izo ndwara ziriho muri iyi si ya none, ni ukuvuga ngo Yezu yamanutse aje kutureba kugira ngo atwereke uburyo Imana isa, atwereke uburyo Imana ivuga mu mpuhwe zayo, mu mbabazi zayo, kandi anatwereke n'ibikorwa bituruka kuri izo mpuhwe. Nicyo cyari gishishikaje Yezu Kristo, biza kugeza igihe anababarira abantu. Yatanze urugero rwiza ku musaraba, abantu bose bamugiriye nabi bose, ikiza kumuva mu muntu aravuze ati dawe ubabarire kuko batazi icyo bakora. Urumva rero hari abantu barangije kureba Yezu Kristo batagombeye no kuvuga ngo wenda barareba uwo mutima ngiro we, ahubwo bakavuga bati yatuburaga imigati, reka natwe dukoresha ubwo buryo mu nyigisho zacu. Muri make navuga ko nkanjye mbona ko ni nk'indwara z'ibihe turimo. Abantu baravuga bafite impamvu nyinshi zibibatera, ariko nk'umukristo gatolika namubwira ko kumva inyigisho ntabwo bihagije, hagomba n'umutima ngiro. Karizme ya Yezu Kristo ni ugutanga ubuzima. Yamanutse mu ijuru kugira ngo atange ubuzima, kandi kugira ngo imbaga y'abantu ishobore kubaho. Ubwo buryo rero bwo kwicuza, ubwo buryo bwo kubaho, bya bindi bavuga ngo ni ukwakira agakiza, ntabwo bishingiye ku by'umuntu anywa, kuko Yezu Kristo aravuga ngo ibyanduza ntabwo ari ibituruka hanze, ibyanduza ni ibituruka mu mutima, kandi ibyo biranditse. Nkaba navuga rero ko urubanza akenshi bakunda kuzana, ni ukuvuga ngo ntabwo bigeze bumva amateka y'urukundo rwa Yezu neza, kubera ko Yezu ntabwo yazanywe no gucira isi urubanza, ahubwo yazanywe no kuyikiza. Abaca urubanza rero muri izo nyigisho zabo bagatwara imbaga y'abantu. Njye numva umukristu wa none namugira inama yo kwinjira muri uwo mutima ngiro, nk'uko Pawulo avuga ati mugira amatwara amwe na Kristo. Urakoze Jean Baptiste. Mu byo tumaze kuvuga byose rero, hari ikibazo mbona we nagikunda kugaruka ku bakristo bamwe. Abakristo bamwe bitiranya inyigisho ya padiri mu gitambo cy'Eucharistia, bakashaka kubigereranya n'inyigisho yabera kuri stade, muri konseri, aho umuntu nizo nyigisho cyangwa se nibwo buryo cyane cyane usanga byaraturutse muri Amerika, aho kwigisha umuntu agomba kuvuga cyane, agomba guhindura ijwi, agomba kwigisha yitakuma, agomba kwigisha avuga ibyo yagezeho. Igitambo cya misa cyari gikwiriye kubamo inyigisho nk'izo, cyangwa se ababikorera hanze ahubwo na hatari igitambo cya misa. Ariko aho nshaka kugera no kuvuga ngo umukristo gatolika uyu munsi yumva iki? Ni ukuvuga ngo ziriya nyigisho umusaseridoti atanga, mu by'ukuri ku byo nzi neza ko hari icyo bita table cyangwa se ameza abiri, hari ameza y'ijambo ry'Imana, hakaba n'ameza igitambo cy'Eucharistia cyangwa se consécration, niba nabisobanura muri urwo rwego. Ni ukuvuga ngo buriya abakristo twese hari n'ikosa tugira ryo kuvuga ngo tugiye kwa padiri, ngo tugiye kuri paruwasi. Ntabwo ubwo buryo bw'imivugire buhura neza n'icyo Nyagasani dusaba cyangwa n'icyo Kiliziya dusaba. Ni ukuvuga ngo ubundi duhamagarirwa nka ririya jambo Yezu yavuze ati ibi mujye mubikora munyibuka, n'abasaseridoti babisubiramo. Ni ukuvuga ngo tuba tugiye muri memoriale, ni ukuvuga ngo tugiye gutura igitambo, aho dufatikanya n'umusaseridoti gutura igitambo cy'Eucharistia. Mu by'ukuri umuntu utegereje ko padiri aza kwigisha kugira ngo bize kugwa ku nyota ye, yagombye kumenya ko hari ibigo Kiliziya yashyizeho nka za Christus, hari ibigo nk'iby'iwacu, hari ibigo byinshi ushobora kugenda ukaniga na Bibiliya, hari amashuri yigisha Bibiliya. Ku buryo rero hari abantu baza mu Kiliziya ari n'indangare, bari mu matelefone, hari abantu baza bakaba bafite ishapure mu misa nyirizina agafata ishapure. Hari n'abandi usanga bamuhamagara agasohoka kuri telefone akajya hanze akaza kugaruka. Uwo muntu rero niwe usohoka akaza kuvuga ngo umusaseridoti ngo ntabwo yamwigishije. Hari n'igihe ataba atazi n'isomo ry'uwo munsi cyangwa isomo ryabanjirije n'irikurikira,
abenshi ni uko batakara bitewe n'uko ntabwo bakurikira ubuzima bw'umuryango, ntabwo bakurikira ndetse n'igitambo cy'ukarisitiya, kuko umukristo gatolika ntabwo ubundi yakagombye kwibaza ngo padiri ntabwo yigishije, kandi icyaduhagurukije ari kujya gutura igitambo cy'ukarisitiya. Ni naho baduhamagarira kugira ngo ugende weze, wa mugani ugende utunganye, kugira ngo ujye guhabwa kristo ucumbikire uwo mwami. Hari n'akandi buriya uzabibona, hari igihe umusaserdoti arangiza kwigisha akagenda akicara. Buriya kiliziya ifite ukuntu twigisha gutuza, ukakira Imana muri wowe, ndetse kumva rya jambo rigize aho uritereka. Ibyo rero bitandukanye n'ibyo wari wavuze byo gusakuza. Sinabyitenda gusakuza ni uburyo bw'imyigishirize. Ntabwo rero mu kiliziya ari spectacle, ni ukuvuga ngo ni liturgia. Murakoze cyane, uvuze kuri liturgia, uvuze no ku gitambo cy'ukarisitiya. Nagira ngo Bwana Leon, utekereza iki ku bakristo gatolika nyine bajya mu misa bakajya kuri telefone bakarangara bakumva barambiwe? Ariko tugaruke ku gitambo cya misa, aho twebwe twemera ko Yezu ari muzima koko. Yezu ni muzima, ahinduka muzima noneho muri consécration. Hari ibitangaza byinshi muri kiliziya byagiye bigaragaza ko Yezu, ndavuga ku batemera, byagiye bimugaragaza. Icyo tujya tucishaho hano kuri Pacis TV Lanciano, aho umupadiri utaremeraga, utarabyemeraga, ushidikanyaga nawe yagize atya akabona hostie yahindutse umubiri, akabona kalisi cyari divayi gihindutse amaraso. Bikaba ari ibitangaza n'uyu munsi bikiriho. Nagira ngo arike kuri Leon, ubundi ya spectacle abantu bashaka irenze iyo kuba Yezu yabaye muzima akaba ari rwagati muri twe, ubona kurangara kw'abakristo gushingira hehe? Ni ku nyigisho, no kutabyumva, no kutabyigishwa neza? Wabisesengura ute wowe? Ikintu cya mbere, ngewe uko mbibona, hari abantu cy'abakristo baba bazi ko bakakora gahunda zabo, bakaba bazi ko cyumweru hari misa bazajya mu misa, mbega akaba ari ikintu cyabagiyemo, bakaba bumva ko bagomba kujya mu misa. Uyu munsi ni ku cyumweru ngomba kujya mu misa, kuko ari ku cyumweru ni ikintu cyamugiyemo, ntazi icyumweru icyo kivuga, ntazi icyo azaba agiye gukora mu misa. Akamera nka wa wundi, akamera nka bya bindi yakoraga mu cyumweru gisanzwe, ati nzabyuka nkarabe njye ku kazi, mve ku kazi, ngaruke mu rugo. Nawe akumva yuko uwo munsi wo ku cyumweru ari uko agomba kujya mu misa, ariko ntamenye impamvu ajya mu misa. Icyo cyonyine ni ikibazo kirekire gishobora gutuma umukristo ari ikintu cya rutine, ikintu gihoraho. Nzabyuka ngire gutya, nzakora gutya, ku cyumweru nzajya mu misa. Ukagenda nta kintu watekereje, ntacyo. Ariko bakavuga ko igitambo igihe cya consécration nk'uko mwabivugaga, aho Yezu aba ari mu Eucharistia koko, reka umuntu akaba nta kintu bimubwiye, kandi ariyo nyigisho ikomeye, ari nacyo kintu gitumye twagiye mu misa. Ni igice cya misa gikomeye cyane. Ndetse mwabonye yuko n'igihe haba hatanzwe n'amasakaramentu, ugasanga igihe cya consécration n'ahantu ni igice cya misa buri muntu wese agomba kwituraho igitambo, akamenya yuko icyo gice ari igice gikomeye cyane. Ariko nibyo banakomojeho, bituma ndetse n'abantu bamwe bavuga ngo ngiye aha, kuko hari abantu usanga batemera ko Yezu ari mu kazi ya koko. Kandi ku wa kane mutagatifu amagambo Yezu yavuze byonyine, iremwa ry'Eucharistia, niho hagaragaza Eucharistia icyo ari cyo, igitambo cy'Eucharistia. Muzajye mubigenza mutya munyibuka. Ibyo ni ibintu twese tuzi. Ariko hari umuntu ni cyo gice kiza kugeraho atari aho ngaho, yibereye ahandi. Nibyo twavuze tuvuga ibyo yasize mu rugo se ningera mu rugo ndabona icyo ndya, abashyitsi ngomba kujya gusura, ugasanga umuntu yibereye mu bindi. Ni nayo mpamvu ataryoherwa. Niyo mpamvu atanaryoherwa nuko ubutarimo. Nta muntu utagombye kuryoherwa n'igitambo cy'Eucharistia igihe cya consécration, kuko niyo misa. Na wa wundi uvuga ngo kwigishwa, ngo kugira gute, ngo amabarwa, nibyo koko urabikurikira. Ariko igihe
cyo guceceka nk'uko Jean Baptiste yamaze kubivuga. Igihe cya consecration niho tugomba gukurikiza, kuko ibyo Yezu yavuze tugomba gukora tumwibuka naho ngaho. Nese wajya mu misa utazi icyo ugiye gukora, niyo mpamvu nyine uri kuri telefone. Ariko uziko harimo abantu bajya mu misa ugasanga arimo kumva padiri yavuze nabi, ijwi rye ntabwo risohoka neza, ntabwo azi ikintu. Hari n'ikindi kibabaje ku bakristo Gatulika, kandi ubona bamwe bari no mu miryango ya Gisoro Gatulika n'ukuri. Ngewe ndabibona, ugasanga umukristo ku munsi yumvishe mise eshatu ngo padiri ngo wasomye misa ngo ntabwo yamufashije. Avuye muri Saint Michel, Cathedrale Saint Michel, agiye Sainte Famille, agiye ku Kacyiru kuri Paroisse Kacyiru, ugasanga ngo arashakaho umupadiri amufasha. Ntabwo rero abazi misa icyari igitambo cy'Ukarisitiya cyatuwe, ariko arashaka umupadiri ukubita umwotso ngo hahandi. Urumva ko ari abandi bashaka bya bitangaza twaherewe tuvuga. Abakristo batwumva igihe cya consecration dutura igitambo cy'Ukarisitiya hamwe n'umusaserdoti ukiyoboye, ngiyo misa wagombye gukurikirana. Naho kuvuga ngo ejo uzakubitwa aho umwotso aho wumva, ejo uzagira nkuko yaramaze kwivuga, hari muri Communauté de l'Emmanuel, hari muri Centre Christ, ushaka kugenda ugafata inyigisho hana, ariko igihe cya misa ukamenya ko ari igihe cya misa, ukamenya n'icyakujyana. Sengayire Jean Baptiste, izi nyigisho turimo tuvuga kujya mu yandi madini, ni ukuvuga ko abantu bagenda basize igitambo cy'Ukarisitiya bagasiga Yezu. Wavuga ko ntacyo basanze, nta handi bagiye, cyangwa se ni umuntu uvuye mu cy'ingenzi akajya mu bindi bidafite agaciro kanini, cyane cyane ko usanga hari abagenda cyane cyane abajene bagiye aho abantu babyina, aho abantu bidagadura, aho baririmba cyane, aho baceza. Ubihuza ute? Umuntu avuye mu gitambo cy'Ukarisitiya cyuzuye, kirimo Yezu, wigisha byose, utanga byose, umuntu agiye noneho aho agiye kwishimisha ku giti cye. Reka mbere yenda hari ku cyo nari nakomojeho cy'umusaserdoti. Uriya umusaserdoti niwe wenyine mu gitambo cy'Ukarisitiya ufite ubwo bubasha bwo guhindura umugati na divayi bikaba umubiri n'amaraso ya Yezu Kristo. Uriya umusaserdoti ni ikimenyetso kizima cya Kristo mu bakristo, muri umuryango wa Kristo, mu muryango w'Imana. Kuba rero hari abantu koko ubona bahitamo cyane cyane urubyiruko, ngira ngo ntabwo ntekereza ko kuba bagenda bitewe n'uko hari ubukangurambaga bujyanye n'ikintu ubona kijya gusa nuko hari urubyiruko rwacu rujya guceza muri za boîte de nuit, ariko noneho kubera ko hari amadini yashyizeho ubwo buryo bufasha urubyiruko, aho kugira ngo bajye kurara amajoro aho ngaho, ahubwo bakabajyana, nabyo ku ruhande rumwe ntabwo ari ibigo biri gufasha urubyiruko kugira ngo yenda ibisazi byabo bijye mu Mana. Ariko iyo urebye urubanza rubikurikira bakumvikanisha ko mu Kiliziya Gatulika hari urubyiruko rwagiye bitewe no mu Kiliziya Gatulika abantu basinziriye nta muntu ubitaho. Kuri jyewe mbona mu by'ukuri urwo rubanza rutari rukwiriye kubaho, ntabwo rwari rukwiriye kubaho, kuko nk'iyo ndebye amaforumu abapadiri baba bashyizemo imbaraga, abasenyeri, ndetse urubyiruko rwacu narwo rukidagadura, iyo ndebye ko hari ibikorwa by'abakarisimatike nabo baba bafite nyine icyo kintu cy'imbatura cy'ubukangurambaga, nkareba nkabona muri za Communauté de l'Emmanuel n'ahandi, mvuga ko mu by'ukuri ari ikibazo cy'umuntu ku giti cye, ntabwo ari ikibazo cy'uko Kiliziya iba, kuko hari ibintu bitabahaye, kandi ubundi buryo umubyeyi aguha icyo afite. Igihe rero ushobora kujya gushakira ahandi,
gusa yenda nk'akagero natanga ni uko ntibizagutangaze, hari n'igihe ugira gutya natwe twubatse kumva hajemo ibintu by'ubutane divorce, ukibaza impamvu abantu bakundanye ndetse bafitanye n'imbyaro bigeze igihe bagatandukana. Burya haba hari impamvu berekana hanze, ariko haba hari impamvu mu by'ukuri nyirizina yabiteye abandi bantu batazashobora kumenya, iri hagati y'abantu babiri. Ni ukuvuga ngo umuntu uba mu Kiliziya Gatolika nawe afite impamvu ye adashaka kwereka ahandi, kuko aho bagiye hari igihe bajyayo bagaca amashapure, hari igihe bajyayo bakavuga ko mu Kiliziya babeshywe. Hari n'umupasiteri numvise ugaragara kuri YouTube wavuze ngo ku binyoma bya Kiliziya Gatolika. Urumva hari urubanza abana batoya badashobora kwihanganira, kuko ntabwo baba bakomeye mu rwego rushobora gutuma basesengura. Niba bavuze bati dore iriya Kiliziya ugasanga hari inyigisho zihagurukiye, ni ukuvuga ngo natwe uyu munsi tubona ko urwo rubyiruko rwacu rutajyanwa gusa n'uko Kiliziya, natwe tuzi gucuranga, natwe tuzi gushyiraho inyigisho twigisha. Ntabwo rero mbona ko ari ikintu ziriya nyigisho zitwara n'ubundi bakabaye bagenda. Dutekereze ko hari n'abandi binjira, n'abandi baraza. Hari n'abavuga ko ngo Kiliziya tubatiza tukiri impinja, ariko sinzi niba koko Kiliziya ishobora kuba ifite umuryango, kuko Kiliziya itangira mu muryango nk'uko nabivuze. Kiliziya itangira muri famiye, niho Kiliziya itangirira. Ntabwo rero wahereza umwana ibiryo bisanzwe bigaburira umubiri ngo ubure no kumuha agire famiye biologique, agire na famiye spirituelle. Ndumva nshaka kugarukira kuri iki kintu cy'uko izi nyigisho zitwara urubyiruko, nubwo mu Kiliziya iwacu kuko ubona haba hari imihango utazasanga ahandi, ko winjira nko mu rusengero ukinjira rwose nta gutera ivi, nta sensacrement ihari. Ukuvuga ngo uba ubona mbese ahantu winjiye wajya kuhitiranya no muri sale runaka zisanzwe. Mu gihe mu Kiliziya iwacu rero haba hari ubwo buryo bwo kwinjira mu ngoro y'Imana, ari nabwo urebye ni nk'impinduka nyinshi ziri hano kuri iyi si zirahari. Impinduka zo koroshya ubuzima, impinduka ukabona mbese abantu ibyo bari bubakiyeho babirekuye, ugasanga hari ingero nyinshi umuntu atavugira muri iki kiganiro. Kuri jyewe icyo mbona ni uko urubyiruko rugenda, inyigisho za Kiliziya zirahari, turigisha natwe nk'abarayiki, turigisha pe. Ahubwo ikiriho ni uko hari icyo kintu cy'uko ihererekanyamakuru, ikintu gishobora gutuma abantu basangira ubuzima, niho tugomba gushyira ingufu cyane. Naho ubundi abagenda muri ayo madini hari n'ukuntu baragaruka rwose, abagiye bakagenda, ariko hakaba n'abandi baza, hakaba n'abandi bavuka. Burya mu mafamiye spirituelle, uko mbitekereza urubyiruko rwacu, ubwo ntekereza ko ubwo Pacis yatangiye kugenda iduhamagara kugira ngo tubiganireho, nibwira ko inyigisho cyangwa se inama dutanga zishobora kuzagira ikintu zihindura, kugira ngo urubyiruko rwacu tujye turubwira tuti hariya na hariya. Kandi nihaza izo manza zikakaye zivuga ngo twebwe twarayobye, ntabwo Kiliziya irabeshya, ni ukuvuga ngo tuzabasobanurira ko Kiliziya ntabwo ibeshya. Murakoze cyane. Koze Jean Baptiste, nagira ngo turi hafi gusoza ikiganiro cyacu, wenda buri wese naza kumubaza nagire ijambo rimwe cyangwa abiri yavuga dusoza. Ariko mu byo Jean Baptiste yari amaze kuvuga nyine, n'andi madini cyangwa se andi matorero cyangwa se abandi bantu ku giti cyabo, hari ikintu gisa naho hari agresivite kuri Kiliziya Gatolika. Uvuga ko abandi bo ni nabyo bigisha, ahubwo bigisha Kiliziya Gatolika. Ni ukuvuga iyo wumvise inyigisho zabo bakubwira ubuyobe bwa Kiliziya Gatolika, ibinyoma bya Kiliziya Gatolika, ibinyoma bya Papa, umubare 666, bakajya mu byahishuwe,
izo ni zo nyigisho bakunda gushingiraho mu gihe wenda twebwe nka Kiliziya Gatolika ntabwo iyo agresivite ntabwo tubasubiza dukoresha ubwo buryo bakoresha. Ndagira ngo mbaze rero mukristo uri hagati y'ibyo byose wumva ibivugwa kuri Kiliziya Gatolika cyangwa byandikwa bisohoka mu binyatangazamakuru, akaba ari no muri Kiliziya Gatolika wenda adafite umutima wo kumva agaciro k'igitambo cy'Ukarisitiya ukuntu gifite agaciro nyine, izi nama wagira umukristo usanzwe kugira ngo atarangara, kugira ngo yumve izo nyigisho za Kiliziya, kugira ngo atajya mu buyobe? Murakoze Jean Pierre. Ubundi ni ibintu bigaragara nubwo bayivuga cyane, ntabwo navuga ngo ayo matorero avuka. Usanga nyine nk'uko wamaze kubivuga iteka yitwaza Kiliziya Gatolika, nuko barayivuga cyane kuko bazi kwifita ukuri. Bayivuga kuko bazi kwifita ukuri, ariko bya bindi byo kwishakira abayoboke, abaza muri ayo madini yabo, basenya bya bindi bikora neza, basenya Kiliziya Gatolika kuko bazi yuko ariho hari abakristu benshi kandi bakora koko. Aha ngaha na mbere yuko nkomeza kugira icyo mvuga, uzareba abantu bayo matorero usanga umuntu wa hano utuye hano Remera ashobora kujya mu itorero yavutse i Masaka, ugasanga akoze urwo rugendo rwose, ariko akenshi nuko abenshi baba bafite ikintu bahishahisha bakajya aho batabizi. Abantu bava muri Kiliziya Gatolika kenshi usanga ari babandi yenda bashobora kuba bafite n'imico, guturana n'abandi, kugira ngo tugasanga ni ibibazo birebire, agashobora kuba yajya kwihisha ahandi batamuzi. Ariko ubundi Kiliziya Gatolika nk'uko Jean Pierre nanone uko umuvandimwe Jean Baptiste yabivuze, ifite ubukungu bwinshi, ukumbwira ngo mvuge icyo baba bahunga n'ibiki, ni bya bindi twaherewe tuvuga bo nuko bashuka, ni inyigisho z'ubuyobe, mu by'ukuri nicyo kibajyana. Urugero naguha nuko hari abakristo benshi usanga muhura mukavuga uti se wagarutse kuri muri Kiliziya Gatolika, turahahura kuri Saint Michel, turahahura kuri Sainte Famille, turahura mu maparuwasi y'amavuko, ugasanga ati yewe nirukanse mu madini yose ndazengurutse, ariko ngarutse kwa mama, ngarutse iwacu kuko hariya hose nagiye barambwiye gutya, reka da nta kintu nahasanze kizima. Niyo mpamvu nagarutse. Niyo usanga iyo uganiye n'amaparuwasi yo hirya y'umujyi, usanga hari abagarukiramana benshi, ugasanga rero arimo kuvuga ati bazaga bakambwira gutya, nanjye nakubwira abavandimwe banje ko bambwira ko babona wabaye gishyitsi, bagatangira bavuga utanyeganyega, utegereje ibyo bintu bavuze hari, bavuga ngo uzaza ejo, imyaka 5 imyaka 10 igashira, yakumirwa akaza kubwira ngo ariko rero ngo buriya ngo nubwo ukirimo, ariko natwe nta kintu cyiza twahabonye. Ibyo bintu rwose, none se wowe wava mu idini Gatolika ukajya muri ADPR, ejo bundi bakagusanga mu Bangilikane, ejo bundi bakagusanga mu Bayehova, ejo bundi ugasanga umuntu azengurutse amadini yose, ukajya kubona arongeye aragarutse. Ubukungu muri Kiliziya Gatolika burahari, inyigisho muri Kiliziya zirimo ubukungu zirahari. Jean Baptiste yabisobanuye. Natwe kandi iyo uhuye n'abakristo bagarutse arakubwira ati yewe umutuzo, bya bindi bahoze twahereho, umutuzo muri Kiliziya Gatolika. Hari umuntu wigeze kutuganira ati nzirukanka, yari akiri umusore, ati nzirukanka mu madini muri ibyo binyugura aho bavuze nzajya guceza, nzagira gute, ariko icyazama ntazamenya umunsi nzapfira, nibiri cyumweru mbere ho nkaba naragarutse muri Kiliziya Gatolika, kuko Kiliziya Gatolika hari umutuzo, uraceceka, ujya hariya ukiyinjiramo ukaganira n'Imana yawe ikakubwira. Uyu muvandimwe professeur yawe abivuga ati akaganira n'Imana, ariko Imana ikakubwira, wowe ukajya ku ruhande y'ibyo yakubwiye, kandi Imana yakubwiye utari kuwajya hariya, ubwo ni bwa buyobe nyine. Ariko ndakubwira yuko abantu bavuga bati Kiliziya Gatolika ntacyo inenga, hari igihe rimwe na rimwe ari ugushukwa cyangwa se ari amaramuko dushaka hariya
kugira ngo dukunde tugaragare. Kristo Gatolika bakwiriye kwihugura ku nyigisho ya Kiliziya ku buryo kandi buhoraho. Hari ahantu henshi ho kwihugurira, hari amakaminuza, hari ibitabo, ndetse hari n'abasaserdoti babo bashobora kubaza, aho kugira ngo bajye bagenda kubera ko wenda hari ibyo batumvishe. Ibyiza no kwihugura. Icyo ni ikintu gikomeye. Jean Baptiste, icyo navuga ni uko ibihe turimo, isi yahindutse nk'umudugudu. Indwara iri mu majyaruguru ifite ukuntu igira ingaruka ku bari mu majyepfo, bari iburasirazuba na hehe. Ikintu navuga ni uburyo ki ubona ikoranabuhanga, imico itandukanye myinshi yagiye isa naho umuntu yavuga umuntu akarengerwa, ugatebera rwose, ku buryo kugira ngo uzajye no gufata umwanya wo kwitekerezaho usanga wa mwanya waragiye. Umwanya wo kugira ngo ushobore no gutekereza ku byo Kiliziya nk'umubyeyi yigisha, ugasanga uwo mwanya nta muntu ukiwufite. Ubwo rero ni ukuvuga ngo icyo gihe navuga ku bijyanye n'icyo twahereyeho kijyanye n'inyigisho zireshya zisa naho zikurura abantu, ni ukuvuga ngo niyo umuntu yajya muri ayo madini koko abona hari ifunguro rirenze iryo yakiraga muri Kiliziya iwacu, ariko yikwitabira urubanza ngo ajye gusa naho ajya mu rwego rwo gusa naho abahari avuga ngo ntabwo bazi iyo bava, ntabwo bazi iyo berekeza. Urwo ni urubanza kandi rudafite aho ruhuriye. Burya umuntu usenga, Roho Mutagatifu aramumurikira akamenya igikwiriye. Numva rero ubwo turi kujya gusatira ibihe bya Roho Mutagatifu, dukwiriye gusenga tukambaza Roho Mutagatifu, tugasenga mu kuri, kuko ubona ibintu tujyamo harimo rwose ikintu kikibura. Nibyo Joseph yavugaga, abantu n'ibirosurusi basenge, bafite umwanya wa meditation, kuzirikana, uzirikane ku buzima bwawe, uzirikane ku buzima usangiye n'abandi, uzirikane ndetse n'iyo nzira y'umusaraba y'Imana itanga ubuzima kugira ngo abantu babeho, kugira ngo natwe dukunde twigane uwo Kristo watanze ubuzima ikageza n'igihe yemera gupfa kubera twebwe, kugira ngo natwe ubwacu dukore umwitozo. Uyu munsi bigaragara ko kugira ngo ugire ibintu ugeraho ugomba kuba ushikamiye imbaga y'abantu. Ni ukuvuga ngo Yezu Kristo niwe wenyine utwigisha ukuntu njyewe Jean Baptiste, wowe Jean Pierre, Leon, Joseph dushobora gutanga ubuzima kugira ngo abandi babeho. Numva rero icyo kintu abagenda batarigeze bagitekerezaho, nabatumira rero kugira ngo noneho baze, ahubwo no twitoze, tujye mu itorero ry'Imana ridutoza gutanga ubuzima, tugamije kugira ngo abantu bagire ubuzima kandi ku buryo buhoraho. Murakoze. Murakoze. Twari mu kiganiro inyigisho za Kiliziya, aho twaganiraga n'abashyitsi bacu impamvu zimwe na zimwe zituma abakristo Gatolika bava muri Kiliziya bakajya mu yandi matorero. Twarebye impamvu nyinshi, hari abagira impamvu ku giti cyabo, hari abagira impamvu z'imyemerere, ibyo badasobanukiwe, hari abagira impamvu zibigezweho, hari abagira impamvu zinyuranye zibibakurura hirya no hino. Mu biganiro twumvise rero, twumvise ko abakristo bakwiye kwihugura, bakwiye kubaza, ntibabe abakristo bize amashuri menshi, bafite ubumenyi bwinshi, ariko bakaba batazi ibya Kiliziya, batazi Bibiliya. Turashima ko mu maparuwasi henshi hari abakristo bishyira hamwe bagatangira kwiga Bibiliya, bagatangira kwiga amategeko y'Imana, bakiga doctrine sociale de l'Église, bakiga histoire de l'Église. Muri ya maparuwasi Kigali barahari, baratangiye. Birakenewe rero cyane, umuntu yize amashuri, tuzi gusoma no kwandika, bamwe barangije za kaminuza, ariko hari ugeze kuvuga ngo rimwe na rimwe abantu bize cyane hari ubwo baba analphabete mu bintu by'Imana, akaba rwose yafatwa nk'umuntu utazi gusoma no kwandika mu bintu by'Imana. Turakomeza ikiganiro cyacu tubaza abakristo icyo batekereza. Mutwandikire kuri Pacis TV dusesengure ibibazo mufite. Turasaba abo bose bahindagurika badusobanurira ikibazo bafite, dushake igisubizo, tugishakire kandi mu muryango wacu Kiliziya Gatolika, cyane cyane ko Kiliziya Gatolika n'abayivuyemo n'abatarayijyamo, Kiliziya Gatolika bafata nk'abana bayo.
ni kiliziya ya Yezu Kristo, ni kiliziya ni umubyeyi, ariko dukwiye gusesengura impamvu duhura nazo tukabona ibisubizo kugira ngo kwemera kwacu gukomere nk'abakristo, kwemera kwacu gukomere nk'abanyarwanda, twubake sosiyete nyarwanda nk'abakristo ukuri. Muri ibi bihe rero turi mu bihe bya kuri Pentecote, turazirikana roho w'Imana, turazirikana uburyo roho w'Imana ariwe wigisha, ariwe usobanura, ariwe uyobora kiliziya, ariwe wayoboye intumwa kugeza uyu munsi, ndetse n'abasaserdoti intumwa ziriho uyu munsi bakaba bakoreshwa na roho w'Imana muri kiliziya ntagatifu. Nagira ngo rero dusoze nshimira Leon uhagarariye abarayiki muri Archdiocese ya Kigali. Ndamushimira Leon. Ndashimira Joseph, ni umwarimu muri kaminuza, yigisha amateka ya kiliziya, akigisha amateka y'amadini, Kaminuza Gatolika y'u Rwanda. Urakoze Joseph. Jean Baptiste Horanatwe, umuyobozi watangiye umuryango w'umusaraba w'ikuzo, ariko mu rundi rwego nubwo uri umurayiki, uri muri bake bashinze imiryango y'abihaye Imana irimo abaferi n'ababikira n'ibindi bikorwa byiza. Ndagushimiye kandi nkwifuriza ubutumwa bwiza muri kiliziya. Turashimira rero abadukurikiye kuri Pacis, tubabwira ko tuzakomeza ubutaha. Murakoze.